Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Mu buzima bwa buri munsi tumara igihe kinini turi mu rugendo, hari ahantu twifuza ko tuzagera. Gusa ikiduca intege ni uburyo bamwe bigorana kugira ngo tuzagere aho twifuza. Nshuti yanjye, bwira uwo muri kumwe ngo turi ku isi. Dore ibyo usabwa: urasabwa kugenzura igihe cyawe ndetse no gukora ibintu mu gihe cya nyacyo. Time management is one of the key aspect that lead to your success. Reba neza niba ibintu uri gukora aka kanya wabigiyemo mu gihe gikwiye. Don't waste your time, my friends. Gerageza wige kuba focused ku byo wiyemeje muri uyu mwaka. Duhure muri comment. Turi ku isi hamwe nanjye BOT mu kuri kose vibes. Ba witonze, turi ku isi guys. Wajyaga ubona abantu batandukanye bakunyuraho basa neza bikagucanga, ukabona bambaye imyenda yanditseho amazina yabo cyangwa ikigo bakorera, ukagira ngo ntabwo bikorerwa mu Rwanda. Igisubizo kuri ibyo byose ni uko iyi serivisi yo kwandika ku myenda tuyitanga mu buryo bworoheye buri umwe wese ushaka kutugana. Namwe mufite famille mubarizwamo ariko mwifuza kugaragara neza, mwambaye t-shirt zisa ndetse zanditseho amazina mwifuza, turahabaye kugira ngo ibyo byose tubibakorere neza. Si ibyo gusa kandi, kuko twandika ku byapa bitandukanye, haba ibinini ndetse n'ibitoya biri mu rugero, tukabikora muri design yose waba wifuza. Urashaka kuzahora mu ntekerezo z'umuntu mukundana ariko nturamugurira agatisheti ngo uze tukwandikire amagambo meza y'urukundo? Mwese murasabwa kutugana tukabaha serivisi inoze ku giciro gito cyane ugereranije na cya kindi mwateganyaga. Uri mu karere ka Huye bihita bikoroha cyane, dukorera hano neza santere ya Tumba. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0734957645. Mwibutsa ko televiziyo ya mbere ukwiye gukurikirana unyuze kuri YouTube, kuri Facebook ndetse na TikTok, hose yitwa Turi ku Isi TV. Bagezeho inkuru zitandukanye zagufasha guhindura ubuzima bwawe bwa buri munsi, zakwigisha ibyo usabwa gukora ejo cyangwa ejo bundi. Niba ukunda ibyo dukora, ntukagende utabitubwiye muri comment, kandi nabwo ufite inyunganizi byarushaho kuba byiza cyane. Icyifuzo kirimo ibyo wifuza ko twazagukoraho ubutaha nabyo ni byiza cyane. Nshuti zanjye, genzura neza niba warasoje kuba umwe mu badukurikira, mbese warakanze kuri buto ya subscribe. Bizarushaho kuzibonera ku gihe ibyo tuba twabateguriye kandi byiza cyane. Nitwa BYT, ndabakunda cyane.